Eri nyine niyo yari no ku butegetsi ikavuga iti muramenye muramenye muzavuga ibindi ntimukavuge ko twitwisha abantu muri iki gihe turashaka gukurikirana abisha abatutsi c'est tout nuko byagenze icyo gihe rero bakoreshaga ijambo genocide rwose yakorewe abatutsi ariko bakavuga bati yo mu Rwanda wenda na débat yari taratangira kumenya icyavugwa cyangwa kitavugwa ariko muri raporo za mbere zose handitse ko hari hamaze kuba genocide kandi yakorewe abatutsi byagera ku bahutu bagaceceka cyangwa bakanyonga raporo ubwo mpereye kuri raporo ya Denyiseki raporo ya kabiri yavuze genocide y'abahutu ntabwo ari mapping ni raporo yo muri 1994 yakozwe n'itsinda rya ryashyizweho na HCR iryo tsinda ryakoraga nyine enquête mu bice binyuranye by'u Rwanda kugira ngo barebe niba impunzi z'abahutu zatahuka yari yobowe n'umunyamerika witwaga Robert Gersony nawe naramwakiriye I Kigali suje kandi tubaye ikaze kuri gakondo yacu Rwanda Channel naho dutwika ikinyoma bumaze kumenyera kugira ngo nitumurikirwa n'ukuri tugere kumwe n'amahoro twifuza muri gakondo yacu ndibasuhuza ndi Mariame nk'ibisanzwe twari twaraburanye ariko turi kongera kugenda twongera tubonana gahoro gahoro nk'ibisanzwe rero muziko mu biganiro byacu tubatumirira abatumirwa basobanukiwe n'ibibazo tuba twibaza kandi tekereza ko namwe mwibaza kugira ngo tubiganireho kandi namwe ibitekerezo byanyu tuba tubikeneye niba ari ubwa mbere ndagushishikariza gukanda subscribe gakanda kuri iyo nzogera kugira ngo dukize ibiganiro ujye uhita ubimenya watwandikira kandi kuri email yacu urabona aho ngaho hasi gakondo yacu 2024@gmail.com waduha n'ibitekerezo muri commentaire byose urabyemerewe ukalayika ugapartaja cyangwa ukadislayika nabwo n'uburenganzira bwawe ukazatubwira icyo utakunzemo kugira ngo tubiganireho cyangwa se tuzikotore ndi kumwe na mugenzi wanjye ari Sempiga nk'ibisanzwe arabasuhuza kuko ndatekereza ko nawe abakumbuye hanyuma nahe ikaze umushyitsi wacu murakoze Murakoze cyane Marie Menda gusuhuje nawe nizere ko umeze neza ndabasuhuje namwe mwese mudukurikiye kuri gakondo yacu Rwanda nkuko Maria Mirera amaze kubibabwira hano dutwika ikinyoma kandi duharanira ukuri muri gahunda zose turanenga rero ariko tunenga tudasesereza kandi tukanashima tudashimagiza ubwo rero mu byo dukora tuba tubatumirira ayintu abatumirwa batandukanye bimuguke mu bintu bitandukanye cyane cyane mu bibazo by'u Rwanda bibazo bya politique ubanye n'amahanga diplomasi mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigare muri aka kanya rero tubafitiye umutumirwa n'inararibonye akaba ari ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney akaba ari umusaza w'inararibonye akaba ari umusaza wakoze imirimo myinshi itandukanye ndetse araza kugenda yivuga of course atuganirize atubwire byinshi turagenda tuganira uko ikiganiro cyagenda gikura reka rero ntizimbye muhe ijambo abasuhuze anabibwire abatari bamumenyereye hano kuri ishene abasuhuze ijambo ni rya bwana ambassador nakoze cyane nako ni mwembi wowe ari na Aimé Marie cyangwa Marie Aimé ntabwo nditiranya ndabashimiye kuba mpantumiye muri iki kiganiro cya gakondo gakondo yacu twese mu by'ukuri nakunze izina rya radio televiziyo yanyu kuko itwibutsa ko dufite gakondo natwe kandi nyamara turi mu mahanga ni ikintu gikomeye rero nkaba nasuhuza ndamutsa abakunzi ba radio televiziyo gakondo Rwanda kandi nabonye n'ibiganiro mwagiye mutanga mbere ni ibiganiro bisobanutse ibiganiro bidakabiririza ibiganiro bishyira mu gaciro ibiganiro bitagira uwo byikoma ngo byirirwe bisebanya ku busa kuko ntabwo ariyo nshingano mwihaye ibyo nabyo nabibashimira kuko hari abandi
baba bariho babereyeho gusebya no kubeshya mwebwe rero ibyo mwarabisezereye kandi ndakeka ko mwabaye intangarugero mu rubyiruko n'ibintu byiza byo gushima ubwo rero nabamenyesha ko naje nshimishijwe no kubasubiza ibibazo muri bumbaze nanone nanjye muze kumbabarira muramutse mubonye mfite intege nke z'ubusaza nyine nkuko wabivuze ndi umusaza koko ariko sindatangira kugendesha akabando ndacyahaguruka nkijyana ndaherekejwe nigenza mbese murakoze urakoze cyane ikaze nanone twishimiye kukwakira hano kuri gakondo yacu u Rwanda nibutsa buri munyarwanda hari hose uko afite gakondo ye nkuko warubikomojeho naho rero ibyo gusaza byo ntarunga nibaca ngo uyu musaza abuze n'inzu y'ibitabo ibihiye rero ku busaza bwanyu twe ntago tubibona mu busaza byuko mushaje ahubwo tubibara mu tubabonamo inzu y'ibitabo by'ubunararibonye inzu y'ibitabo by'ubwenge n'ubushishozi isoko twaje natwe munsi kuvoma uyu munsi rero turaganira ku kibakunzi bacu byaravuzwe birasakuzwa bamwe barabyemera abandi barabihakana abandi bavuga uko bashaka abandi bavuga uko biboneye bamwe ntibazi n'icyo bisobanura abandi bakomeza kubyibazaho abandi barashakisha aho bakuye amakuru ntahure nayo abandi bakuye ahandi none ese ni ibiki ni ikintu cyitwa ngo genocide Rwanda genocide yakorewe abahutu genocide yakorewe abatutsi uyu munsi tugiye kugaruka kuri iyo nyito turebe ibyabaye mu Rwanda ese ni ibiki se koko twavuga ko ari genocide yakorewe abahutu dukurikije definition ese kwemera ko genocide yakorewe abahutu bikura ko ari yakorewe abatutsi ese ubundi genocide yongiyo ikwiye gukoreshwa mu mateka y'u Rwanda ibyo bintu nibyo mu kanya tugiye kuganiraho na ambasaderi kugira ngo abakibishidikanyaho abibazaho byinshi n'abagenda bakura udusobanuro ahantu henshi hatandukanye n'abahakana cyangwa bakemeza bimwe cyangwa zimwe mu bizakwitwa genocide bikurikire bitewe n'inyungu babifitemo uyu munsi bose tugiye kubahumura nanye bavuga ngo tugiye kubakubita ikinyafu tugiye kubahumura amaso kugira ngo buri muntu amenye ibyo bintu ibyo ari byo naho bihagaze nihuse rero reka meneze ijambo ari wenda be yababaza ikibazo cya mbere kuko nzi ko yasomye byinshi kuri ibyo bintu yanumvise byinshi ahere ku kibazo cya mbere murakoze urakoze cyane Mariene ndagushimiye ko umpaye ijambo bwana ambasaderi tugize amahirwe yo kongera guhurira mu kiganiro hano kugira ngo tuganire ndetse turebere hamwe ibibazo bikomeye abanyarwanda bibaza ibibazo cyane cyane birebana na genocide kuba rero tugize amahirwe yo kwicarana nawe kugira ngo utuganirize utuhe ku bunararibonye bwawe tubwire bimwe mu bisobanuro by'ibibazo twibaza nagira ngo mpere hano hari icyegeranyo cyakozwe n'impuguke za Loni icyo cyegeranyo cyavugaga ku byaha bitandukanye byakozwe na APR harimo ibyaha by'intambara ibyaha byibasiye inyokomuntu ibyaha bya viole ndetse n'ibyaha bya genocide ibyo byaha muri icyo cyegeranyo cyakozwe cyangwa se le rapport mapping cyakozwe na nizo mpuguke za Loni bagiye bagaragaza ibyaha bitandukanye byakozwe na Loni bakanavuga ko hakozwe genocide dusanzwe rero tunazi ko mu Rwanda hakozwe genocide yitwa genocide contre les Tutsi yakozwe mu Rwanda mu 1994 ubu rero dufite ikibazo kigira kiti ese mubona genocide rwande iyo nyito ubwayo genocide rwande ni inyito itaragiye ivugwaho rumwe na benshi kubera ko benshi bumvaga ko ari inyito idakwiriye ariko muri rusange muri opposition nyarwanda bamwe muri opposition bakunda kwemeza ko ari yo mvugo ikwiriye kuko ari yo mvugo ishobora kuzana reconciliation mu banyarwanda cyangwa se ubwiyunge n'umwe mu banyarwanda kuko ifata impande zombi ndetse ikagaragaza ko koko amoko yose habayemo kwica habayemo kwicirwa habayemo byinshi bitandukanye ntago rero nabisobanura neza kuruta uko nakubaza iki kibazo ngira nti urabibona gute iyi mvugo ya genocide
rwande ko abantu benshi badakunda kwemera kuyumvikanaho uyitekerezaho iki se hari icyo watubwira ukurikije n'icyo kigeranyo cyakozwe n'izo mpuguke hari ibyo watuganirizaho ijambo ni ryawe bwana ambassador urakoze cyane yari ariko ndubwo ntifuza gusubiza ikibazo cyawe nk'uko kimbajije kuko nabanguye mu mutego wa bamwe bakunze gukoresha iryo jambo wenda batazi genocide icyo bishaka kuvuga ndagira gusa ngo wenda mbanze mbahe definition ya genocide mu Kinyarwanda nk'uko ababikoze bagerageje kubishyira mu Kinyarwanda ubundi genocide ntabwo ari ijambo ry'Ikinyarwanda numva genocide ni ijambo ryashyizwe mu masezerano mpuzamahanga yemejwe kera muri 1948 n'umuryango mpuzamahanga yari amasezerano mu by'ukuri ahana kandi akaba anagenewe gukumira icyaha cya genocide nyine ubwongaritse kuri iryo jambo genocide yaje kwemerwa noneho neza neza kuva muri Mutarama 1952 mu ngingo ya kabiri rero y'ayo masezerano baravuga bati genocide bivuga kimwe mu bikorwa bikurikira gikozwe hagamije kurimbura abantu bose cyangwa igice cyabo abo bantu bakaba bahujwe n'ubwenegihugu ubwoko ibara ry'uruhu ni ukuvuga la race nk'urw'abazungu abirabura cyangwa idini bavuze ibintu bine bituma iyo bikozwe byitwa genocide ni ukuvuga kwica ugamije kurimbura bose cyangwa se kurimbura igice kimwe ntabwo bavuga ngo ni umubare 5000 cyangwa 20 icyo gihe abacamanza nyuma nibo berekana nibo bagaragaza ko kuko ari genocide ariko abakorewe ubwo bwicanyi nibo babanza kuvuga bati twarishwe dukeka ko ari genocide kuko hari abantu bashatse kuturimbura ubwo rero ni izo impamvu enye twavuze ubwenegihugu nkubavuga ati reka ngende ndimbura abanyarwanda bose cyangwa igice kinini cy'abanyarwanda maze izi ubunyarwanda bwabo aho ngaho par exemple bishobora kwitwa genocide rwandais cyangwa genocide contre les rwandais biramutse bibaye hari umuntu wimirije imbere kubica ku bwinshi ashaka kubamara cyangwa kumara gutsimba igice kimwe cyabo cyangwa se ku idini ku bwoko by'uruhu icyo gihe byakwitwa genocide koko ibyo bikorwa rero bavuze ni bifite umubare nanone baravuze bati ntabwo twarekeraho reka tuvuge mu magambo arambuye ibyo bikorwa ibyo byaba ari byo kwica abantu bagize itsinda runaka ni ukuvuga abagize idini ubwoko ubwenegihugu cyangwa se ibara gutera abantu igitsinda tuvuge itsinda ahangaha mwumve ni imwe muri za gurupe enye twavuze haruguru gutera abantu bagize itsinda runaka ukabatera ububabare bubazahaza umubiri cyangwa mu mitekerereze yabo gushyira ku bushake abo bantu mu nzitane z'ubuzima ugashaka kubashyira mu nzitane z'ubuzima zishobora gutuma bese bahungabana cyangwa bakarimbuka nk'uko hari abapfiriye mu ishyamba rya Congo bazira gufatwa nabi bazira kurya ibiti birimo uburozi cyangwa se bazira kwicwa n'inzara bazira kuribwa n'imibu n'ibindi nk'ibyo burya uwabashyiraga muri bya bishanga bacagamo abizi abaha umuyobora ati nimuce hariya kuko nzi ko muri bahapfire yabaga ari gukora icyo cyaha n'ibindi gushyiraho ingamba zigamije kubabuza kubyara ubuze uti abatwa kuva uyu munsi ngiye kubabuza kubyara kugira ngo ubwoko bwabo buzimire icyo gihe uri gukora genocide cyangwa kwambura iryo tsinda mwumve muri ya yandi ande twavuze haruguru abana baryo bagahabwa irindi tsinda ridafite aho bahuriye bafata abana b'abahutu ukavuga uti nimugende mukiri impinja mujya kurerwa n'abatutsi kugira ngo mube abatutsi muzakure mukiba kwa abatutsi icyo gihe nabwo byitwa ko ari genocide kugeza uyu munsi rero za genocide zizwi zimaze kuba nyinshi kuko hari abavuga za zindi eshatu Loni yafashe ibyemezo ariko ntabwo ari byo bivuga ko ari genocide zonyine bavuga iy'abayahudi bakavuga iy'abanyarwanda bakavuga n'iyo muri Srebrenica hariya muri ntuzi mu bihugu
ya Serbia kubishe abase aba aba Bosniak ariko hari na genocide yo muri Armenia nubwo itigeze yemerwa na Rwanda ariko ntibuza abamenye kuvuga ko bakoreye genocide hari genocide yo muri Cambodge hari genocide yo muri Namibia nayo itangiye kuzamuka ibintu abazungu bakoze ikinyerana gishize hari byinshi hari genocide zishobora kuba nyinshi ntabwo bisaba uruhushya cyangwa kwemerwa genocide ivugwa mbere y'urubanza noneho abacamanza bakazareba niba ibyo birego tanze koko bihuje na genocide bihuje na definition ya genocide ubwo rero naho nagira ngo mpere kuri definition tubarutse ku Rwanda rero nabwo simbajyane mu mateka menshi cyane ariko icyo navuga gusa nshimye ko mutanze urugero rwa raporo mapping yewe na za genocide zagiye ziba ahandi nta genocide navuga ko yabonye yakorewe documentation nk'iri ya genocide y'abahutu kuko njyewe nakurikiye iby'inyito ya genocide yakorewe abatutsi abagenda bakavuga ngo bigitangira babyitaga itsembabwoko genocide rwande mu by'ukuri ntabwo ari byo akenshi bivugwa n'abantu batari bahari njye rero nari mpari Kigali muri 1994 dosiye ya genocide y'abatutsi itangira ndavuga guverinoma nshya igiyeho nari mpari abambere baje gukora enquete bari bayobowe n'umugabo witwa Denis Segiumu professeur muri université d'Abidjan w'ivoirien naramwakiriye njyewe nabo bari hamwe yabonanye n'abandi bantu bamwe na bamwe ba premier ministre ministre de la justice icyo gihe ntabwo twatekerezaga ngo gushaka ijambo ry'ikinyarwanda rivuga genocide kuko igihe cyo kubibwira abanyarwanda mu magambo ya kinyarwanda cyari kitaragera byatangiranye na gacaca niho batangiye kuvuga bateze ko abacamanza bacu abenshi batize ko n'abanyarwanda batumva genocide icyo ari cyo tuzakoresha ayahe magambo ariko muri Roni byari byaragiye kera byitwaga genocide muzarebe raporo ya Denis Segi akiva mu Rwanda rugikubita n'ubundi mu kwa karindwi nyine yahise avuga ko mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi ntabwo yategereje ko TPR ijyaho ni umunyamahanga wabikoze wize amategeko nkatwe wenda bamwe tumurusha no kuba twarize menshi uretse ko tutabigaragaza cyangwa ngo tubivuge yakoze raporo secretariat general irayakira ya Loni noneho nyuma buhoro buhoro baza kuvuga ati niyo koko ariko muri iyo raporo yanavugaga ko na FPR yishaka kutuku bwinshi ariko bakagenda kubera ko FPR nyine niyo yari no ku butegetsi ikavuga iti muramenye muzavuga ibindi ntimukavuge ko twitwisha abantu muri iki gihe turashaka gukurikirana abisha abatutsi se tu nuko byagenze icyo gihe rero bakoreshaga ijambo genocide rwose yakorewe abatutsi ariko bakavuga bati yo mu Rwanda wenda na deba yari itaratangira kumenya icyavugwa cyangwa kitavugwa ariko muri raporo za mbere zose handitse ko hari hamaze kuba genocide kandi yakorewe abatutsi byagera ku bahutu bagaceceka cyangwa bakanyonga raporo ubwo mpereye kuri raporo ya Denis Segi raporo ya kabiri yavuze genocide y'abahutu ntabwo ari mapping ni raporo yo muri 1994 yakozwe n'itsinda ryari ryashyizweho na HCR iryo tsinda ryakoraga nyine enquete mu bice binyuranye by'u Rwanda kugira ngo barebe niba impunzi z'abahutu zatahuka yari yobowe n'umunyamerika witwaga Robert Gerson nawe naramwakiriye i Kigali ku itariki ya 19/20 mu kwezi kwa cyenda anzaniye raporo kandi ataje wenyine yari muri delegation iyobowe n'umunyamabanga mukuru wungirije wa Loni ari we Kofi Annan urumva ko ntabwo yaraje ngo ndi umunyamerika nitwa Gerson we nta nubwo twabonaga Kofi Annan nk'umunyamabanga mukuru wungirije wari ushinzwe ibibazo by'amahoro ku isi no gutabara ibihugu biri mu ntambara
bari batuzaniye rero raporo yari imaze gukorwa n'iryo tsinda ry'abashakashatsi bagiye muri prefecture zinyuranye baravuga bati mu Rwanda hari kwa genocide hari muri 1994 TPR itarajyaho baravuga bati FPR iri gukora genocide ku misozi hirya no hino irica abantu abiciye hose iratsemba kandi yica abahutu ku buryo butoranyijwe ntabwo ari ubicanyi mu cyuka oya baragenda bagafata abahutu bakabajyana mu bishanga bakabarasa bakabajyana muri za stade bakabica cyangwa basanga ku misozi bagatsembatsemba muri raporo ya Garrison handitsemo genocide kandi babitubwiraga banayituzana ngiye barayimpaye mu buki bavuga bati genocide iri mu iraba Kofi Annan arambwira ati bwana ministre kuko ninjye wa mbere babonanye na ati iyo raporo nako ubwo bwicanyi nimutabuhagarika murabona abavuye ku butegetsi bararegwa genocide yakorewe abatutsi namwe muzaregwa genocide yakorewe abahutu nta magambo ya Kofi Annan ntabwo ari ayo mpimbyi amaze kuyiduha aza kubonana na premier ministre bagira mu ngubu n'abaminisitiri banyuranye bamwe ntibayakiye neza bakavuga ngo ni ukubeshyera guverinoma yewe icyo nabashije gukora ni uko mu minsi yakurikiye mu cyumweru cyakurikiye nagiye New York nifashisha umuntu wo muri Human Rights Watch umukecuru witwa Garrison Deforge kuko bari bavuze bati raporo mu bicece ntikamenyekane njye rero ngasanga ari ibintu bidakwiye nari maze amezi atatu ndwana na guverinoma y'abatabazi ntabwo mbihisha rwose narayirwanyije pe kandi n'ambasaderi wayo i Paris rugikubita nababwiye nti muri gukora ibintu bitagomba gukorwa nimuhagarike ubwicanyi mukore ibishoboka byose bavare nabo nimuzaregwa genocide gera genocide nari nzi icyo ari cyo kuva kera kuko mu mashuri umuntu aba yarabyizerega uzi consequences zabyo turananiranwa kugeza aho banyirukaniye kwa kane mukira na kane ni ukuvuga ko ntabwo numva ukuntu naba naramaze amezi atatu mpirimbana ndwanya abantu twakoranaga muri guverinoma imwe batakoraga ibintu byiza noneho ngere muri FPR nshecekeye ngo ni ukugira ngo nshimishe abami bashya bafashe igihugu ku ngufu no ku nkota ubwo rero naragiye rwose mfata responsabilite bwari ubwa mbere cyangwa ubwa kabiri ngambana mu buzima bwanjye kandi ntabwo bintera ipfunwe naragambanye icyo gihe nagambaniye abagome nagambaniye abicanyi ndagenda mbwira abanyamakuru bo muri Washington Post na New York Times bakora za article niho byacitse hashize icyumweru ngendera rimwe ndahunga niko navuga ariko ntabwo mbabazwa no kuba narabisohoye iyo raporo yavugaga genocide indi yakurikiyeho rero raporo ikomeye cyane nayo yakurikiyeho yavugaga genocide ikorerwa abahutu cyangwa yakorewe abahutu bamaze gushyiraho TPR muri buka ko bavuze bati ni ubwicanyi bwaba bwarabaye mbabariye ubwicanyi bwabaye kuva ku itariki ya mbere y'ukwa mbere 1994 kugeza ku ya 31 kwa 12 1994 uko umwaka wa 1994 wose niyo nshingano temporaire bahaye TPR rero yakoze akazi kayo burya ni uko rimwe na rimwe ahubwo tuyirenganya TPR yashyizeho amatsinda abiri itsinda ryo gukurikirana no gushakisha ubwicanyi bwakorewe abatutsi muri 1994 n'ubwakorewe abahutu muri 1994 icyo batakoze nyine kubera ko bampatse ibihugu bashatse kubinyonga banze kuvuga ubwicanyi bwakozwe mbere ya 1994 mu gihe cy'intambara kandi nabwo bwarabayemo ibintu by'amarorerwa akomeye cyane ibyo ngibyo wenda uyu munsi dushobora kuza kubivugaho ariko nta raporo yabaye uretse za Human Rights Amnesty Reporters Sans Frontières nibo bagiye bakora za raporo zivuga ati FPR yishe abantu ku bwinshi kandi ku buryo nabwo bugiye bugaragaza ko yabishakaga muri za byumba Ruhengeri n'ahandi reka noneho dukomeze kuri TPR yashyizeho amatsinda abiri ashinzwe kwiga ubwicanyi bwakorewe
abatutsi bari bameze kwita genocide mu by'ukuri n'ubwicanyi bwakorewe abahutu ntabwo yigeze ivuga ngo ntidukora enquête yarabikoze ahubwo icyabaye nuko enquête zireba ubwicanyi bwakorewe abatutsi zaremewe bahita bazishyira mu rubanza ariko raporo yari yakozwe ku bwicanyi bwakorewe abahutu bahita bayinyonga njye ndabizi kuko ntabwo ari ukwirarira nakoranye n'abo bashakashatsi nabafashije byinshi mbabwira abantu bashobora kujya kubaza ku bwicanyi bwakorewe abahutu cyane cyane muri FPR nyine nkuko hari abandi bajya kuvuga bati mujye kureba ubwicanyi bwakorewe abatutsi njyewe nakoranye n'iyo team ntabihemberwa ari benevole ndi benevole barakora barangiza raporo yabo muri 2002 noneho igihe cyo gusohoka sinzi icyabaye haza ingorane muri 2003 abanyamerika baza kumenya ko raporo yarangiye nako barabikurikiraga barabikurikiraga icyo gihe madame Carla de Ponte niwe procureur bamenya kandi ko muri iyo raporo umwanzuro ari uko FPR muri 1994 ni ukuvuga ko TPR yagombaga kubikurikirana byari muri kompetanse zayo z'igihe baba hari kompetanse z'igihe kompetanse teritoriyale bref byagombaga kwigwa muri TPR bavuga ko FPR yakoze genocide ko yakoze disaster de genocide mu Rwanda muri uriya mwaka habaga na genocide y'abatutsi noneho Karl Del Ponte wari procureur ashaka gukurikiza nyine inshingano yari afite kugira ngo nabo ngabo muri FPR arebe ko yabakurikirana atinyutse bahita bamugwaho baramubwira bati iyo raporo uyibagirwe noneho sinzi ukuntu ba bandi bari bakoze ako kazi burya umuntu akoze ubushakashatsi igihe kirekire akabona ibintu byabaye bitari byiza agera aho mbese bikamwubaka bikamutura bakavuga ati yaya mbega ibintu bibi bamenye rero ko iyo raporo igiye kuribwa nayo Carla Del Ponte rero kandi asa n'uwabyemeye ababwiye ati iyo raporo mwe mwiretse rwose haracyari ingorane za politiki barampamagaye bari batatu haje hari harimo umuntu wo muri Mali undi wo muri Tunisia n'undi wo muri Canada barambwira bati turashaka kuza kuganira nawe bava ilahe baza hano mu Faransa tuririranwa bambwira aho raporo igeze barambwira bati twararangije FPR yakoze genocide biranditse twarabigaragaje ariko Carla Del Ponte yatubwira ati mubyitondere noneho mbonye ari ibintu bitoroshye icyo gihe twari dufite umuryango witwaga AGIR Action pour une justice internationale impartiale au Rwanda dusohora itangazo icyakora rikaze koko tuvuga tuti ntibishoboka ntabwo twumva ukuntu Loni yaba yaratanze amafaranga menshi kugira ngo bakorwe ubushakashatsi none raporo irasohotse nako igiye gusohoka bayibujije gutangazwa kugira ngo ubwicanyi FPR yakoze nabwo bumenyekane kandi ababukoze bakurikirana noneho dushyiramo twa detayi tumwe na tumwe ibiro bya procureur lahe bayibonye barampamagara ati ibi bintu wanditse wabikuye ndababwira nti aho nabikuye ndahazi bati oya bati tubwire source yawe ese ni banketeri babikubwiye cyangwa wabivanye he ndababwira nti rero madamu Carla Del Ponte mutubabarire ntabwo nshobora gutanga source zanjye ahubwo mwebwe nimutubwire niba ibyo twanditse muri iriya tangazo ari byo ni ukuri cyangwa twabeshye niba twabeshye nimutuvuguruze noneho madame Carla Del Ponte nyine procureur arambwira ati byiza ni uko twazabonana tukaganira ndamubwira nti nanjye ntabwo sinzaza njyenyine nzaba ndi hamwe n'abagenzi banjye tujyayo kumureba turi hamwe n'abantu muzi mwese nka Matata Mushahidi Victoire Ingabire hashobora kuba hari n'undi muntu ariko abo ngabo nibo twakoranaga n'ubusanzwe twagiye urabona twari timu y'abantu bakomeye mu byerekeye droit de l'homme Mushahidi
Matata ingabire nanjye ingabire icyo gihe yaratajya mu bintu bya politiki cyane yari muri droit de l'homme turagenda kade pontara twakira twamaranye nk'isaha imwe rwose cyangwa irenga nanone abanza kubaza ngo ese mwabimenye mute ndabwira nti tubwira ahubwo niba ari byo naho ushaka kumenya suruse ntabwo ari icyo kibazo turaganira turamusobanurira ndetse biza kugera aho ubona agize compassion kuko twaramubwira tuti urimo nawe urafasha FPR kwica abantu des centaines de milliers de gens bapfuye mu Rwanda none urafatanya bari abantu kuko yageze haratubwira ati abanyamerika nibo bambwiye ngo bagarike ntabwo yabiciye ku ruhande rwose yavuze ati guverinoma américain niyo yambujije gusohora iyi dosiye no gukurikirana abicanyi bo muri FPR urumva iyo ni jenoside ni raporo yakozwe n'urukiko mpuzamahanga biriya byose bajya bavuga mbere y'uko mapingi isohoka TPR yo yarangije raporo yayo kera barayinyonga Karade Pontar atubwira icyo gihe ati nimutahe mbijeje ko ngiye kongera gutangira iriya dosiye icyo gihe Kigali barasaze bitwa abasore basoni batangira kwandika kuri za ntuza YouTube zari zitaza kuri za Yahoo groupe bantuka iki n'ibiki ariko turamenyereye tumenyereye gutukwa umuntu avuga ukuri agomba kwemera gutukwa apfa kudasubiza atukana nawe ariko impaka zigomba kugirwaho baradutoteje cyane icyo gihe cyane ariko tukihangana bakanatubwira ngo zatwica bari abandi uhungirehe bari bakiri abajene batutuka cyane noneho Karadiye Pontar atubwira ati ngiye gutangira raporo nyisohore noneho dukurikirane abicanyi bo muri FPR akibivuga rero barongera baramwanjama baramutoteza noneho baravuga bati niba ari ibyo ntabwo uzakomeza aho kazi kawe tuzashaka undi procureur nuko Karadiye Pontar yavuye ku procureur ku byerekeye u Rwanda kuko yakoreraga igice cy'u Rwanda igice cya Yugoslavia ex Yugoslavia iby'u Rwanda barabimwambura raporo ya TPR irazimiye ariko rero ntiyazimiye burundu kuko abo bantu bakoze enquete natwe twese twari dufite ibice twarabihererekanyaga nicyo gituma buriya kiriya gitabo cya Judirva mwabonye cyasohotse hashize imyaka ibiri cyangwa itatu kiriya gitabo buriya ni izo raporo yasohoye kuko nongere mbivuge abantu bakoze buriya bushakashatsi bazi ko ibyo bakoze enquete ari ukuri ibyinshi babibwiwe n'abasirikare ba FPR ubwabo ntabwo ari byo bavanye mu mutwe ntabwo ari byo bahinduye bakavuga bati no ntabwo ushaka gupfa cyangwa ngo dusaze dupfiriye ubusa reka tubihe abantu bashobora kubitangaza nuko byagenze ibi mubona twandika mu bitabo igitabo cya Judi ibyo nanditse ntabwo ari ibintu nagiye mpimba ni ibintu navanye muri za temoignage z'abakoze za enquete mbere y'uko tepe nako mapingi isohoka uwo nkange igitabo cyanjye mvuga double genocide ubwa mbere muri 2005 mapingi yari itarasohoka byanteje imanza hano mu Bufaransa abazungu baranyataka njya mu nkiko ngo navuze double genocide aho naho mbabwire kuko ndavugana n'urubyiruko namwe ntihakagira ababakanga niba mubyemera mujye mubivuga ikibi ni ukubivuga ubeshya ubizi kandi ukubeshya kugira gusa ngo ubangamire abandi kandi iyo tuvuze ngo jenoside yakorewe abahutu ntabwo tuba tuvuga ko ari abatutsi bayikoze ntabwo tuba bamwe muri twe turi abatutsi ntibabwira ko umushahidi icyo gihe twari kumwe kandi n'umututsi ntabwo rero kuvuga ko jenoside y'abahutu yabaye si ukuvuga ko uba wibasiye abatutsi icyo ni ikinyoma gikomeye cyane ahubwo n'abantu baba bashaka gukingira ikibaba abakoze iyo jenoside nk'uko hari abavuga ngo nta jenoside y'abatutsi yabaye kuko baba bafite wenda abantu babo bayijanditsemo ndavuga none ku ruhande rw'abahutu nabwo bibaho nabwo nibyo ntimukabikore rwose mujye mugendera ku muntu ukunda umuntu uwo ari we wese ukunda ikiremwa muntu icyo ari cyo cyose ubwo rero nyuma ya TPR nibwo haje kuza mapingi sinyigarukwaho mwayivuze mapingi icyo navuga gusa ni uko igiye gusohoka ubwa mbere mu kwezi kwa munani muri 2010 ikinyamateka ikinyamakuru cyo mu Bufaransa nicyo cya mbere cyabisohoye Le Monde
kandi raporo itaraba ofisiyeli bimenyekanye rero biracika Kigali barasara Abanyamerika barahaguruka Abongereza barahaguruka Australia barahaguruka ngo rwose kuvuga ko ari jenoside ngo bizadestabiliza u Rwanda ngo kandi nta bantu dufite ba remplace ingoma ya Kagame urumva ntawe wihuriye na jenoside ni politiki iyo ni politiki reka ndangiriza aho wenda mvuge nti muri iyo raporo ya mbere yo mu kwezi kwa munani août 2010 wisomye ibirimo kuri ya chapitre bavuga inyito y'icyo cyaha byahinduwe na raporo yasohotse ku itariki ya mbere y'ukwa cumi nyine amezi ane nyuma yaho ngaho baravuga bati cyakora bigeze mu rukiko bishobora kwitwa jenoside ariko mbere ntabwo byari byanditse mbere bari plus affirmatif ibyo nabyo tugomba kujya tubimenya icyo nshatse kuvuga rero ni iki ni ukuvuga ko muri evolution kuko abenshi ntabwo bakunda kuyobya amateka ntabwo ari mapingi yavuze jenoside y'abahutu ubwa mbere hari izindi raporo zifite uburemere kandi zashyizwemo amafaranga menshi zikozwe n'abantu bakoreraga TPR bakavuga ngo yangwiriye ngo ntibyemera ngo ariko iyo turayemeye kandi yarakozwe na timu zimwe ubwo wenda twahagarara kujya mu mbazi ibindi bibazo ariko iyo chapitre yerekeranye na succession ya za raporo kandi zose zikaribwa zose zigahagarara kubera ko guverinoma y'u Rwanda ibisabye kubera ko byayirebaga yayindi ya garisoni mfite documentation za kuzuri iki cyumba ndimo amabarwa ba pasteur Bizimungu bandikiye Roni bamenasa ayo bandikiye Kofi Annan ayo bandikiye nde bavuga bati ibyo bintu ntibisohoka twebwe nkaho bavuga bati na Roni turayivamo byari bikomeye cyane n'abanyamahanga benshi babyivanzemo ibinyoma byinshi uriya mudamu wayoboraga HCR ugata nabonanye nawe mu kwezi kwa simbuka muri ayo mezi muri 1994 nawe avuga ati turabizi ariko ntabwo twakwemera ko Gerson yongera gukora iyo raporo na nyuma yaho Carla Del Ponte twaramuhaje aravuga ati nasabye Abanyamerika kubohereza uwakoze raporo muri 1994 Gerson niwe wa mbere Abanyamerika banze kwaza kubonana n'umucamanza n'abacamanza kugira ngo atavuga ukuri murumva rero ko logique turimo ntabwo ari ukugira ngo turashinja kanaka turavuga gusa ko abahutu bishwe twabishyira ku ruhande rwa ya definition abahaye dutangira tugasanga ari jenoside kandi n'abakoze izo raporo zose bakavuga ni jenoside ariko ntabwo tuvuga ngo General kanaka wakoze jenoside Colonel kanaka kuko murabizi haba hari presumption d'innocence n'abantu bamwe na bamwe abasirikare b'abafaro hari abagiye muri TPR bahanugurwaho icyaha kandi bafite imyanya ikomeye nuko kuba umusirikare wese wo muri FPR ntabwo tumurega jenoside ariko organisation yitwa FPR niyo yohereje abasirikare gukora iyo jenoside icyo gihe rero iyo jenoside nimara kwemerwa n'urukiko ruzajyaho kuko ntabwo rero nigomba kuyemeza bitundu ni ibintu bahimba kugira ngo baducecekeshe urubanza rutangiye buri muntu yaruburana uko aregwa ntabwo bavuga ngo ni kivunge ngo ni FPR cyangwa ngo ni Kagame bafite responsabilité bien sûr ya commandement et politique ntiyabihakana ariko abandi ni umuntu ku ruhande rwe akavuga ati njyewe uwo munsi muvuga sinari mbari sinigeze mbona muri commandement ibyo rero ni ukwari kugira ngo nkore introduction générale mumbabare ndavuze byinshi ariko nsanga ari ngombwa kandi wenda binasubije ibibazo mushobora kuba mwari mufite wenda twaza noneho kuri actuality tuvuga tutese muri iki gihe ni kuki tubona hari abibasira abavuga ko habaye jenoside y'abahutu ngusubije ijambo mbasubije ijambo mumbaze icyo mushaka rwose ndahari dukomeze tubiganireho murakoze cyane bwana ambasaderi Mzee Jean Marie Vianney ndagushimiye ku bisobanuro byiza uduhaye
udusobanurire bimwe mu bintu byinshi bamwe tutari tunazi izo raporo ntago twari tuzisobanukiwe cyane mu buryo bwimbitse nubwo twagiye tuzisoma ariko ntago twari tuzisobanukiwe mu buryo bwimbitse nk'ubwo udusobanuriyemo izo raporo kandi ndakeka ko bifashije na benshi mu Banyarwanda bibazaga ibyo bibazo bikibaza naho byaba byarahereye kugira ngo abantu batangire kuvuga ngo genocide hutu yakozwe ite byatangiye bite ese byavuye hehe imizi yabyo ni iyihe tutarava kuri iki kibazo nagira ngo mumbabarire gatoya kubaze kuri iki kibazo kandi gisa nkaho gifatanye wigeze kuvuga kuri TPIR Tribunal Penal International pour Rwanda tuvuga tuti se bamwe bayishinja ko itakoze imirimo yayo nkuko bikwiriye ariko udusobanure neza uburyo ahubwo yakoze imirimo yayo ariko ikaza kunanizwa na FPR ndetse na complices zayo arimo abanyamerika ndetse n'abandi bari babifitemo inyungu ibyo ntago tubigarukaho cyane ariko icyo ngira ngo mbaze nk'ubu nk'ibyaha wenda bya vuba bya genocide yakorewe abahutu bikozwe n'ingabo za APR zikabikora ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ibyo byaha nta kuntu leta ya Congo buri ishobora kuba yafata ya mbere kugira ngo ijyane leta y'u Rwanda mu nkiko wenda nkavuga nko muri kuko TPIR nubwo ifite competence na sinzi nimba ari competence temporaire cyangwa se competence definitive ariko nteka ko bashobora kuba bagira icyo bagarukaho wenda cyase wenda nimba hari n'urundi rukiko rwahabwa iyo competence kugira ngo ruburanishe ibyaha byakozwe na FPR kuri ubu ngubu ese leta ya Congo ko iyo genocide yakorewe abahutu yakorewe no ku butaka bwabo buriya ntibashobora kugira wenda uburyo bashobora kuba bajyana leta y'u Rwanda mu rukiko mu nkiko wenda zibifitiye iyo competence nkuko nabivuze haruguru ikibazo cyanjye ni icyo bo ibindi turagenda tubiganira nubwo wenda FPR yagiye ivuga ko kwica abantu muri Congo no kwikiza impunzi zo muri Congo ngo ari uko bo nkuko babivuga nuko babisobanura abavuga ko ngo bari muri legitime defense ibyo bintu ni ibintu rwose bitangaje nakaga kuba abantu bashobora gufata ibinyoma bakabishyiraho ngaho hanyuma bakabidefanda mu buryo nk'ubwo ngubwo bagashakira n'amateme y'amategeko bakayashyiraho rwose birababaje nagira ngo mbahe ijambo bwana ambasaderi mudusobanurire byimbitse kuri icyo kibazo nari mbashe puis mugenzi wanjye Marie Mena barakomeza tuganira murakoze cyane yari ndakeka ko turamenyereye biriya byo kuba ngo legitime defense ni ikinyoma gikomeye cyane kandi guverinoma y'u Rwanda yabigize akamenyero mwibuke mu kwezi kwa kane muri 1995 bica abaturage bari barahungiye i Kibeho ni ibintu bibabaje kuko nabwo baravuze ngo ni legitime defense iryo jambo ryarakoreshejwe ndetse n'uwayoboraga guverinoma icyo gihe nawe bamubeshya ko ariko byagenze kuko atari mu gihugu aho yari ari mu mahanga abisubiramo avuga ko ngo barashe ngo par legitime defense uko abutese ko nta muturage wigeze arasa abasirikare ba APR iyo legitime defense yari iturutse kuki kuko akora legitime defense nta musirikare wawe n'umwe wakomeretse cyangwa wapfuye hapfuye abaturage barenga 180 n'abandi bagiye bari marima mu nzira bataha ngo ni legitime defense icyo ni ikinyoma cya FPR nta n'ukubitindaho rwose ntabwo kujya kwica abaturage ukabakurikirana ukabageza muri Equateur ukajya no kubarasa barimo bambuka bajya muri Central Africa cyangwa ahandi ubwo se iyo ni legitime defense yo kurasa abantu bari mu ishyamba ukabakurikiza za helikopteri ukabashyiraho ukabajugunyaho za bombe iyo ni legitime defense ntabwo ibyo ni ikinyoma byo nta bazabisubize umunsi bagiye mu rukiko basobanurire abanyarwanda basobanurire n'amahanga ukuntu ari legitime defense kujya kwica impunzi ukazisenyeraho amakambi inkambi ukazitwika ukica abana
abana bavutse uwo munsi uko abicira mu ishyamba uko ababombarda ukica abakecuru ukica abasaza ukica abagabo ukica abagore ukica abahutu b'abanyarwanda ukajya no gushakisha abahutu b'abanyekongo nabo ukabica kubera ko ari abahutu ukajya gushaka abanyarwanda abarundi b'impunzi ukajya kubica nabo kubera ko ari abahutu b'abarundi iyo ni legitime defense koko oya ibyo ngibyo ni n'amatakira ngo yi kandi rero raporo mapping burya yakozwe imyaka myinshi ntabwo ari ikintu bagiye ngo mureka tugende turebe nka wa muzungu wavuze ngo yaciye mu ishyamba ngo agendera kuri moto hamwe agafata indege ngo akagendera hejuru ariko ngo nta ntumbi yigize abona abantu bakorera FPR bazi gusetsa kandi barababaza kuko umuntu aragenda mu 2020 jenoside yabaye muri 1967 na nyuma yaho gato akagenda muri 2020 akavuga ngo nta ntumbi nabonye kandi akora yatumwe na leta y'i Kigali n'abayikorera hano mu Bufaransa n'uwitwa de Saint-Exupéry mu gitabo yise La Traversée twe twaravuze tuti ni traversée du désert ntabwo ari forêt équatoriale yiyemo turakeka ko ari ahandi yagiye bakamubeshya ngo turi ngo uri muri forêt équatoriale ikindi rero cyasekeje kuri uwo mugabo nuko uwo muherekezaga agenda amubera guide anamufasha kuvuga indimi zo muri Afurika ni umusirikari cyangwa umupolisi w'umunyarwanda yari yahawe na Kabarebe wayoboraga abasirikari ba APR bakoze ishyano akaba ariho noneho ujya gushaka umufaransa usanzwe akorera FPR turabizi twebwe yagiranye impaka nyinshi cyangwa imanza n'abantu bavuga ukuri hano mu Bufaransa akaba ari Kabarebe umuha umuherekeza akaza agatinyuka akandika igitabo ngo nta jenoside yigeze iba muri Congo ngo nta bahutu bigeze bicwa na APR yarabyanditse mu gitabo cye ubwo rero ni ukuvuga ko mu by'ukuri izo mpamvu batanga ni amatakira ngo yi ni ibinyoma ikibazo rero cyo kuvuga utese Congo yatanga ikirego ikarega leta y'u Rwanda ntabwo ari uko byagenda wenda ntiyarega leta y'u Rwanda ariko abaturage b'abanyekongo babonye APR ibyo yakoze bakabona yica abantu yica abanyarwanda ikica abanyekongo ikica abarundi hagiyeho urubanza abo barega bakavuga bati abasirikare ba FPR kuko bazi n'amazina yabo hari benshi babazi twishwe umuryango wanjye wishwe n'aba ikibazo ni uko leta y'u Rwanda ahubwo ishyiramo ingufu nyinshi kandi irazifite burya bafite uburyo bwinshi cyane cyane ni ibintu bagiye basahura muri Congo nabyo tujye tubimenya nibyo bibafasha guhashya abavuga kuri icyo gihe rero urukiko rugiyeho ruriya ruteganyijwe muri mapping rwaba ari urukiko mpuzamahanga ariko rushinzwe gukurikirana abisha abantu muri Congo ntabwo bigeze bavuga ngo n'urwo kuzaburanya abisha abanyekongo n'ubwicanyi bwose bwabaye kuva muri 1993 kugera muri 2003 kandi rero harimo n'abanyarwanda b'impunzi ntabwo Kongo rero yashyiraho urukiko ruvangura ngo abanyarwanda bo kubica nta cyaha cyarimo ngo noya n'abanyarwanda bazaba bafite uburenganzira bwo kuba barega ubundi u Rwanda guverinoma ya FPR iba yari iy'abanyarwanda koko ahubwo niyo yajya gushinga urubanza ikavuga iti hari abanyarwanda batikiriye ku butaka bwa Congo ababishe nibakurikirane ikibazo rero ni uko nyine guverinoma iriho mu Rwanda ni nayo yabikoze icyo gihe abasirikare bayo nibo bakoze iryo shyano akazi gasigaye rero ni akacu kuvuga ukuri tugafasha Dr. Denis Mukwege n'abandi bose baharanira ukuri baharanira ubutabera kugira ngo ukuri kugaragare kugira ngo ubutabera bugere ku biciwe ababo haba mu Rwanda haba no muri Congo wenda n'abandikiyaho Marie Emmanuel akagira icyo abaza tugakomeza
Murakoze cyane ni byo kuko nk'uko mugenzi wanjye ari yabivuze hari ibintu byinshi twamenye tutari tuzi nk'izo raporo nkaba nongera kwibutsa abadukurikiye kandi ko aho hejuru muraza kwabona indikasiyo za video twakoze dusobanura icyo jenoside ari cyo nka nibutsa yuko muri definisiyo watanze watugarukiye kuri liste y'ibikorwa bigaragaza ko hari gukorwa jenoside byo kwibasira itsinda ry'abantu runaka cyangwa abantu runaka ubahora anguro icyo bari cyo ugamije kubarimbura ariko hari n'ibindi bikorwa bitari no kwica gusa jenoside ntago ikorwa iba jenoside kubera ko abantu bapfuye ntago iba jenoside kubera ko yamaze guhagarikwa hari igihe ishobora gukorwa sur le long terme cyangwa sur le court terme ishobora kandi gukorwa mu bundi buryo butari ukwica ibyo bindi bikorwa birimo nko kubuza abantu ku kororoka n'ibindi byinshi murabisanga muri iyo video iraho haraguru ni video twakoze ni mukanda kuri ako kantu murahita yiberekeye kareta kayiberekezaho alors amasaha arimo aratugendana turimo turagana ku musozo marerezo mabiri aryoshye ariko nyine aryo hasubiyemo buriya hari igihe tuzagera tubisubiremo tubinonotsore neza ikibazo rero cya nyuma nagira ngo musubize muganisha ku musozo ibyinshi mwabivuze ariko ndashaka kugaruka ku bantu umuntu avuga jenoside y'abahutu bakamera nk'ubakoze mu bwonko kiriya kintu kiranyobera akenshi usanga bashaka nko gusa nk'abagaragaza ko kuvuga jenoside yakorewe abahutu ari ugukuraho jenoside yakorewe abatutsi kandi amonavi kimwe ntabwo gikuraho ikindi ntabwo kuba umuntu yatetse umuceri bikuraho kuba hirya yatetse imyumbati abayikumbuye ubwo ngubwo nyine mushaka aho muyigura karakanyuzemo rero njye ntekereza ko ubwo abanyarwanda dukwiye gushyira hamwe niba dushaka ko kuko tugira ubumwe kuko ubumwe ntabwo buzaza kuko abantu bavuze ngo ariho ngo minisiteri y'ubumwe ntabwo aricyo kizatuma umwanya bumwe bumwe buzazanwa n'ukuri n'ubutabera burenganura abantu bose rero ijambo nagira ngo mbasabe nagira ngo mukomozeho tugana ku musozo ijambo mwabwira iki abantu bakomeza guharanira nivuye inyuma ndetse na profili zabo mwakomuzaho nimba hari izo mwabashije kwidentifiya barwanya bivuye inyuma ko icyo kintu cyitwa jenoside yakorewe abahutu cyavugwa ese mwabwira iki abaharanira ko nayo yavugwa kandi n'abayikoze bakajyanwa mu butegetsi urumva ni ibice bibiri by'abantu mugomba guha message murakoze murakoze cyane ibyerekeye izi mpaka cyangwa ibiganiro dutanga kuri ikibazo cya jenoside rwose ndakwemerera ko mu kiganiro kimwe biragoye kugira umuntu abirangize ariko bibaye ngombwa mwazongera mukantumira suza no trangle tukabivuga cyangwa batumira n'abandi tukabafatanya ku kiganiro icyo mvuga gusa ni uko u Rwanda ni igihugu ntabwo u Rwanda nturi mu bihugu bibiri cyangwa bitatu ni igihugu kimwe gituwe n'abantu bitwa abanyarwanda bafite uburenganzira bureshya bagombye kureshya ari umuryango nyobora witwa ibuka bose akenshi turavuga tuti tuvasa nta munyarwanda ufite amaraso yera undi ngo agira y'ubururu amaraso yacu twese arasa twese turi abantu turi ibiremwa muntu mu mategeko y'u Rwanda muri constitution article ya 15 n'iya 16 zirabihamya ku buryo budakuka abanyarwanda barareshya imbere y'amategeko njye nongeraho n'imbere y'imana bien sûr nicyo gituma nta munyarwanda n'umwe ufite uburenganzira wo kuvuga ngo ni njye njyenyine ushobora kuvuga ngo wowe ceceka wakababaro kanjye gatega amatwi ndetse ungirire compassion ariko wowe akawe ceceka nuko akavuga ibyo ngibyo rero twebwe abenshi duharanira ko ukuri kumenyekana n'izo ngingo tugenderaho ntabwo ari urwango ntawe twibasiye n'umwe ariko turavuga tuti niba uri umunyarwanda nanjye nkaba umunyarwanda ndetse niyo waba uri umunyamahanga nta munyamahanga waremewe kuzatemagurwa mu Rwanda cyangwa kuraswa interahamwe zishe abanyamahanga batari bake FPR yishe benshi abapadiri aba espanyol aba bosnia aba serbe aba canadien nabo ngabo ntabwo yari ifite uburenganzira bwo kubica kwambura ubuzima dukoresha ijambo kwambura ubuzima icyo gituma twe tuvuga tuti niba koko tuzi ko
hari abatutsi bishwe bazira karengane bazira ubututsi bazira ko ari abatutsi hakaba n'abahutu bishwe bazira ko ari abahutu ndetse n'abatwa ntabwo barabivuga neza ariko nabo nkeka ko wenda hari abo bishe ku buryo bwafana ariko bavuga bati biriya bitwa bitazanatuvuga nabo tugomba kujya tunyuzamo tukabibuka tukanabivuga nuko gusa nta documentation yari ihagije ubwo rongera avuga ko ikibabaza nyine nuko usanga bamwe bavuga bati oya mwebwe ntimukavuge kuko nta nubwo muri ku butegetsi profile rero nakubwira ya mbere y'abantu badashaka ko iyo genocide ivugwa y'abahutu cyane cyane n'abantu bo mu butegetsi bw'abayikoze nyine abantu bari mu gisirikare cya FPR akenshi cyangwa bakoranye n'ingoma ya FPR badashaka ko ubwo bwicanyi bwabanduza ndetse hari n'abandi bahunze FPR nibyo bitangaza bakaza bakagera mu mahanga bagatanga ubuhamya bavuga bati FPR yishe abantu yarabarangije ariko bavuga bati natwe twakoze ubushakashatsi ni genocide yakoze bati oya ntabwo ari genocide kuko bazi ko biba bitangiye kurandaranda wenda nabo byabageraho muri iki gihe tutagiye mu matiku ariko urebye ibintu byandikwa kuri za Facebook kuri bisohoka kuri za YouTube bisohoka kuri Twitter ukareba abantu bibasira bamwe muri twe ariko bibi cyane bakadusabira n'urupfu bakadusabira gufungwa bakavuga ko tugomba guhohoterwa ko tugomba kwicwa bibaye ngombwa n'abantu bamaze imyaka barahunze FPR bakaza bakavuga n'ubuhamya bagatanga ubuhamya rimwe na rimwe ndetse tukabafasha no kubona ubuhunzi tuvuga ngo ni abavandimwe bacu bahunze ingoma mbi hashira imyaka bati muramenye ntimukavuge FPR nabi bagatangira kutwita abajenosideri bakatwita abanegasiyoniste bakatwita ibibi byose bishoboka abasederi sinivuga cyane muri iki kiganiro cy'uyu munsi ariko hari abantu bazwi bamaze iminsi bavuga ngo ngewe undi ngo ndi umusederi ngo ni ngewe ubora emerene de sederi ngo ni ngewe wazanye ivanguramoko mu banyarwanda bari hanze ntabwo ukavuga uti uriya muntu utarigeze ahwema guharanira imiryango y'abatutsi yiciwe ababo ariko akaba noneho yanzwe kubera ko avugira n'abahutu biciwe ababo ahindutse umusederi ate biriya rero ntibikababeshye ni faiblesse umuntu wese ushaka gucucikisha abavuga kuri agushakira izina ribi rigukomeretsa rigutera ubwoba byaba na ngombwa ukaba yakwica tugomba kumenya ko bamwe muri twe tubana hari n'ababivuze ngo bashobora kuza kutwica aho dutuye ariko ntabwo bazabishobora kuko kuri ku ruhande rwacu abandi ni abantu bitiranye ibintu ku byerekeye jenoside y'abahutu hari abatutsi kuko amoko arabaho ntihakagire ubeshya ngo nta moko y'abahutu n'abatutsi abaho hari abahutu hari abatutsi njye nabivuga kuko ayo moko ndayazi hakaba n'abatwa hakaba n'abandi bavutse mu moko arenze ubwoko bumwe noneho abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bamwe na bamwe bakavuga bati kuvuga ko habaye jenoside y'abahutu ni uguhakana jenoside twebwe yadukoreye nk'abatutsi ni ukwitirira abatutsi bose jenoside yakorewe abahutu abo ngabo rwose ndagira ngo mbahumurize ku giti cyanjye ngewe si icyo mashaka kugeraho kandi abo dukorana bose nta n'umwe wigeze avuga ngo abatutsi bakoze jenoside y'abahutu ariko tuvuga ko ingabo za FPR n'abatutsi bamwe na bamwe bari barazigiyemo baturutse mu Rwanda n'abandi bazisanze ingabo za FPR zimaze gufata ubutegetsi kuko hari abari mu Rwanda kubera n'uburakari cyangwa kibafatanya n'ingabo za FPR kujya gukora jenoside y'abahutu ibyo byarabaye bifite amazina y'abantu batari bake abo rero nibo bavuga bati iriya jenoside ivuzwe ikemerwa na ndese iremewe twebwe abayizi turayemeza ko yabaye byadukoraho natwe byatugiraho ingaruka hakaba n'abandi rero bafite inshuti za hafi cyane mu gisirikare cya FPR bazi ko jenoside yabaye bazi ko abahutu bababaye kandi ko
nubwo bakomeje gutotezwa ku buryo bunyuranye rwose nabyo tuzageraho tubivuge ntabwo ari jenoside gusa ubuzima bw'umuntu ntabwo ari jenoside cyangwa kutaba jenoside twamitse muri ibuka bose twasohoye impuruza muri 2019 mu kwezi kwa kane ivuga ko mu Rwanda hari apartheid ethnique mu nzego zose tugenda tuzerekana iyo apartheid ahashingiye nayo shingiro mu by'ukuri ry'iriya ngoma ya FPR twarabyanditse birasohoka tubyereza muri Loni tubyohereza mu miryango mpuzamahanga myinshi kandi bose bakavuga ati ntabwo twari tubizi ariko ubu noneho turabimenye nicyo gituma bamwe batangiye kujya bibaza niba batarageze kure cyane ngo bakabye bapfukirana iby'abahutu bakorewe ni ukuvuga rero ko hari abo banyarwanda nanone mu batutsi cyane cyane bavuga bati iyo jenoside ntikabe hakaba nk'uko kubwira ati burya Kabarebe ati Kabarebe ni umuntu mwiza cyane ibyo muvugaho ntashobora kuba yarabikoze nibyo se koko wari ufite imyaka ingahe muri 1996 ati nigaga muri koleji ariko nyuma yaramfashije njya kurongora yarantwerereye aranamperekeza ni umuntu mwiza bamubwiye oya ashobora kuba ari umuntu mwiza kuri wowe uwo munsi aguhaye inka yo gukwa yatsembye abanyarwanda barenga 50 nibyo twe tureba nibyo dushaka kugaragaza profile ni izo ngizo hakaba noneho n'abandi batari abatutsi ariko wenda basinyanye amasezerano yo gucungana ivuga ati wowe nta kizakubaho igihe nzaba mpari undi nawe akambwira ati nawe ntacyo uzaba mpari twishyize hamwe abahutu n'abatutsi ibyaha bamwe bavuga tuzabikumira kugira ngo umubano wacu utamererwa nabi ibyo nabyo rero turagira ngo tubwire abo bantu babikora rwose ni uguhemuka kuko gupfukirana ubwicanyi nka buriya nawe ubaye umfashanyabyaha umfatanyabyaha na FPR nabo rero bakwiye kuyireka bakavuga bati reka dukurikize ukuri abere ntabwo bazahamwa nkunda gutanga urugero rwa General Kabiligi nyakwigendera Kabiligi yararezwe kubera ko yari chef des opérations ashinzwe operation bakavuga ati ntabwo umuntu yari kuba chef des opérations ntakoreye jenoside baragenda bamuhimbira ibintu bavuga ko ku itariki ya kangahe mu kwezi kwa kane yari mu nama cyangugu ubundi ko yari i Kigali ubundi ko yari ku Gisenyi kandi atari mu Rwanda icyo gihe Kabiligi yaraburanye aratsinda bamuhanagura nk'ibyaha siyo wenyine na General Ndindirimana hari n'abandi abo muri FPR rero bazi ko batakoze jenoside rwose ntibagire impungenge nibareke Kagame wewe igisirikare akagituma kujya kwica abanyarwanda b'impunzi n'abaofisiye bakomeye bafatanyije nawe niba bareke baziburanire ariko ntibashake kwishyira umwanya w'abicanyi kandi ntawe wasabye ahangaha nagira ngo mvuge ko dukwiye kwiha amahoro tugahana amahoro hagati yacu niba dushaka ko u Rwanda ruhinduka rukajya muri demokarasi ntabwo twe turi hanze twatangira guca kuri ayo mahame ya demokarasi kandi rero nta n'umwe dusabye ngo niyemere ko iyo jenoside yabaye niba atazi jenoside icyo ari cyo niba atemera ko yabaye nakomeze mu nzira ye ariko ntatubuze kuvuga ukuri icyo nacyo ni ikintu gikomeye iyo mvuze ngo ntatubuze ni uko nzi ko turi benshi bazi iyo jenoside uko yagenze kandi bashaka gukomeza kuvuga ukuri narekera aho kugira ngo mbembize gusa ko urugamba turimo si urwacu twe turakuze ariko mu mukiri batumuramenye ntimukemere gupfukiranwa nakagira ubabwira ngo ceceka cishwa aha bariya bakarasira mufite imyaka mujya kungana na wenda bamwe muri bo barabaruta abandi ariko ni urugero rw'urubyiruko bariya bashyakajiriwe bariya bafashije ubundi bariya bagiye bazimiza ba Boniface ruriya rubyiruko rukomeze rubabere urumuri ni intwari abantu bari hanze mu rubyiruko bazi ukuri bagatinya kukuvuga baba bari guhemuka twebwe tuzakomeza ariko ejo hazaza wenda igihe inkiko zizagiraho bamwe muri twe dushobora kuba tutakiriho ariko twarakoze devoir yacu ndabashimiye cyane urakoze cyane
urakoze cyane kutunyuramo no kutubwira mugani yabo barwanya ukuri mu magambo make yanatuyemo ari uko bafite icyo bikeka donc ni isanzwe ko bafite icyo bikeka batemera ko ukuri kujya ahagaragara kubera ko bazi yuko twibukiranya ko jenoside ari icyaha kibasiye inyokomuntu ni ukuvuga ngo umuntu ugiketsweho ubundi isi yose ibifite inshingano zo kumukurikirana rero ubwoba bwabo bufite ishingiro ariko ntabwo tuzatuma ubwoba bwabo budutsinda bagomba kuzagezwa imbere y'ubutabera nyine rero nagira ngo mpe ijambo mugenzi wanjye ari ndaguha iminota mike ndaguha nk'ibiri yonyine ugire nawe komantere usubiza ushyiraho hanyuma turongera duhe ijambo ryo gusoza umutumirwa wacu ndagaruka nsoza murakoze murakoze ndagushimiye bwana ambasaderi ku busobanuro ukomeze kuduha ndagushimiye nawe Marie Aime ko ngiye kunsubiza ijambo icyo navuga njyewe nuko abantu bibeshya ko tuvuga ko genocide yakorewe abahutu turimo duhakana ko genocide yakorewe abatutsi itabaye ibyo ni ikinyoma twagiye tubisobanura plusieurs reprises ntago duhakana genocide yakorewe abatutsi ariko nanone kandi turemeza genocide yakorewe abahutu ikozwe na APR ntago rero kuvuga ko genocide yakorewe abahutu yakozwe n'abatutsi oya genocide yakorewe abatutsi ntago yakozwe n'abahutu oya genocide y'abahutu yakozwe n'aba extremiste b'intera hamwe n'abandi bari bafatanyije nabo bagakora genocide yakorewe abatutsi abo baheza nguni bakoze aya mahano bagomba kubibazwa n'ubutabera kandi n'ubu ngubu baracyabibazwa mu buryo bw'ubutabera mpuzamahanga yewe no mu Rwanda genocide yakorewe abahutu rero ntago yakozwe n'abatutsi bakorera genocide abahutu ni genocide yakozwe n'ingabo za APR bamwe mu izo ngabo bakoze iyo genocide nibyo duharanira ko uko kuri kujya ahagaragara nibyo duharanira ko iyo genocide yemerwa abantu bakayemera ariko nk'uko ambasaderi yigeze kubivuga si ngombwa ko yemezwa n'urukiko kugira ngo abantu bayumve ko yabaye kubera ko twumvishe izo raporo twumvishe ibikorwa byose byagiye biba nubwo habaho gutambamirwa gutya ariko nk'abanyarwanda tuzi ibibazo bitwugarije tuzi icyo tugomba gukora kugira ngo turushakire hamwe umuti w'ikibazo cy'abanyarwanda Kizito niwe wigeze kuri rimwe aravuga ngo genocide ngo niwo musaraba w'u Rwanda izi genocide tuvuga niwo musaraba w'u Rwanda niwo musaraba wacu abanyarwanda nitutazishakira umuti nitutashaka aho twareba izingiro ry'ubwo bumwe n'ubwiyunge tuvuga umuntu twese ngo tuva memsa tuva amaraso amwe nibyo nta muntu utava amaraso kimwe n'ayuwundi waba uri umuhutu waba uri umututsi twese tuva amaraso amwe duharanire rero ko twese tugira uburenganzira bungana imbere y'abantu ndetse n'imbere y'Imana ndabashimiye cyane rero ko mwabanye natwe njyewe nahangaha nasoreza ndabashimiye cyane kandi mbashishikariza rwose ko mwakomeza kudutera inkunga muri ibi biganiro tuba turimo kugira ngo turusheho kuganira nka sosiyete nyarwanda twubake u Rwanda rwacu twubake igihugu cyacu u Rwanda ni urwacu twese uko turi bene kanyarwanda murakoze cyane ndabashimiye mukomeze kugira impagarike n'ubugingo kandi mu bihe byose murimo ndabashimiye cyane ijambo ni ryawe ijambo ryanyuma nshaka kuvuga kubera abasangira ingendo dukorana tumaranye imyaka dukorana ntabwo tuzakorana ejo twese turavuga ngo turarwanya ingoma ya FPR ifata abanyarwanda nabi pe ibigaragara ni ibi bimaze iminsi biba nyine niba dushaka kurwanya ingoma ya FPR tugomba kuyivuga ukwiri ntitwavuga ngo tuzavuga ko yafunze Karasira na Theoneste n'abandi ariko twagera ku bwicanyi yakoreye abanyarwanda ngo muramenye ntimubivuge icyo gihe ntacyo tuba dukora kuko sakirerego ya mbere FPR yakoze niriya yo kwikubitiro yo kwica abanyarwanda iba ziza ubwoko iba ziza ubugome bamwe ikica abahutu iba ziza ubwoko ikica abatutsi idashaka n'ubu kandi iracyabikora icyo cyaha ntitutakivuga tuzaba tumeze nk'abari kwishima
kwa kundi ushobora kuba hari imfizi yicana ukavuga ngo reka nje kwishima ku muri zose ugomba guhera ku mahembe ikoresha yica abantu amahembe y'iyo mfizi y'ingume ya FPR ubwicanyi bwayo bwa mbere bwikubitizo kandi ikomeje n'ubwicanyi yakoreye abanyarwanda by'umwihariko abahutu iyo ntwaro rero ntiwatubwira ngo ntukayikoreshe ngutababaza kanaka utababaza kanaka ubu ngubu bashaka kutuyobya inkaba yatubwiye ati hagarika kurwanya ingoma ya FPR naho narangiriza murakoze uri kuri myoti Mariyeme urakoze mutumirwa wacu onuva pas brosser dans le sens du poil niko abanyamahanga bavuga ntabwo tuzashimashima dukurikije icyerekezo cy'ubwoya kugira ngo iyo nka yica wa mugani tadutera umugeri kubera ko ubwo bwicanyi bwakozwe na FPR kimwe n'ubundi bwicanyi bwakozwe n'abandi bantu bose bwasize impfubyi bwatwaye ubuzima bw'abantu bwasenye imitima y'abantu bwasenye igihugu bwasenye sosiyete bwasenye ahazaza hababurokotse ahazaza h'impfubyi bwasize n'abapfakazi ndetse n'incike bwasize abakecuru benshi ntibagifite ababavomera amazi abagabo n'abagore ntibagifite abo babana ibyo bintu rero ntago twapfundikira ngo dusisibiranye nta ngira ngo twe tutanabikoze n'abandi bazabikora kubera ko umutumirwa wacu ugeze gukomeza kuri jenoside iriya ngo yo muri Namibia yemejwe iri kwemezwa nyuma y'imyaka 70 bayo kamemu nkaba ngaya cyane abantu batinze kuyemeza cyangwa batarakoze ibyagombaga gukorwa kugira ngo yemezwe umunsi dufite tekinoloji ngira ngo mu byinshi byapanzwe ntago yari yateganyijwe muri gahunda niyo mahirwe yacu iyo uyu munsi ucecekesheje umwe undi ejo aravuka ndetse n'ibyo wa undi yavuze biguma biriho twabibonye ku rupfu nyuma y'urupfu rwa Kizito nibwo message yasakaye ku isi rero ntagira ugira ikintu atinya duhaguruke turwanye ikibi twivuye inyuma twibukiranye yuko iyo ikinyoma gifashe ascenseur ku bamenyereye kugenda mu mazu y'imiturirwa ukuri gufata escalier ariko kugera ukagerayo ikindi nuko kuba ikinyoma cyageze hejuru ku gasongero ntabwo kibuza guharuka iyo ukuri gutashyeye abari badukurikiraho turabashimiye nakagaruka ibihe byiza kandi turumva ko twagize ikiganiro kiryoshye mugikurikire mugisangize n'abandi muduhe ibitekerezo byanyu twongera kwihanganisha imiryango igitegereje ubutabera kandi tuyibwira ko izabubona bitinde bitebuke murakoze imana ibahe umugisha